Ninge kubaza nti ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu ni ministeri ugiye kureba ikora mu buzima bwose bw'igihugu mu mpande zose z'igihugu ko ni ministeri abaturage bagomba kwisangamo twaze tuvuga niba ari nk'abahinzi bakeneye kugerwaho na serivisi zivuye muri iyo ministeri ibibazo by'umutekano mu makimbirane nubwo udashinzwe umuryango ariko ayo makimbirane n'ubundi aba mama yafite iyo ministeri yafite mu nshingano ntekereza ko ni gute mutekereza ko imikoranire ikwiye kumera hagati ya ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu n'izindi nzego z'igihugu cyangwa se n'abayobozi bandi baba bashinzwe gushyira mu bikorwa politiki zitandukanye za leta icya mbere cyo nk'uko nabivuze kare haba hari icyerekezo igihugu kiganamo haba hari umurongo vision ariko hakaba hari na za politiki ziba zarateguwe so ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu ibishinzwe ibijyanye n'imiyoborere n'imitegekere y'igihugu noneho ikazaza kugira uruhare muri transformation mu guhindura ubuzima n'imihoro y'abaturage ibyo rero iyo bijya kugerwaho kugira ngo bigerweho umuturage abe yageze kuri kumpinduka abantu bifuza haba hajemo uruhare rwa ministeri zinyuranye rero ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu biri mu bukangurambaga muri coordination ku rwego rw'abaturage ku mudugudu ku kagari ku murenge ku karere ku ntara kuko ba bandi za porogaramu zose ziza gukorerwa ku muturage abazishyira mu bikorwa ni ba meya ni ba gazetifu b'imirenge ntabwo utugari n'abakuru b'imidugudu icyo gihe rero ku rwego rwa za ministeri nibwira yuko habaho uburyo bwo guhuza no kumenya uburyo ki buri wese mu nshingano ze ajya mu nshingano ze neza ariko nibyo bagomba guhuriramo mu bufatanye mu nama kuri buri sekiteri y'ubuzima icyo numva nubwo ntaragerayo numva ariko kizaba kimeze minisitiri w'ubuhinzi muhurira he mu kuganira ku gihembwe cy'ihinga muhurira he mu gushakira abaturage imbuto muhurira he mu gushakira abaturage inyongeramusaruro minisitiri w'ubucuruzi muhurira he mu gufasha abikorera mu gufasha abaturage kubona isoko ry'ibyo baba bejeje minisitiri w'umutekano urako minisitiri w'ingabo we noneho ni umufatanyabikorwa wa buri munsi kubera ko minisiteri ishinzwe imiyoborere myiza iba ishinzwe no guha abaturage umutekano noneho icyo gihe bigasaba gukorana n'ingabo ziri hirya no hino mu gihugu bikamusaba gukorana n'inzego za polisi ziri hirya no hino mu gihugu hakagera aho muhurira cyane cyane ko muri ku ntara no ku turere habaho inama y'umutekano itaguye ntiyaguye bahuriramo ndetse bakazanamo na nyuma bakazaba inama zihuza abafatanyabikorwa zitwa JAF ku rwego rw'akarere ndetse no ku ntara bushobora gukora inama y'abafatanyabikorwa abafatanyabikorwa rero baba bafite za minisiteri zibareba mu buzima rusange ariko kubera ko iyo bageze mu rwego gufasha gushyira mu bikorwa ibyo baba biyemeje biza ku rwego rwa MINALOC noneho abayobozi b'uturere bakaba aribo babihuza ni uguhuza ibyo bikorwa rero kugira ngo bishoboke ni uko haboneka umwanya wo kuganira na bagenzi bawe hakaboneka umwanya wo kugisha inama no kujya inama noneho hakanaboneka umwanya wo kwibukiranya kugira ngo umwe adatinda mu bye noneho bigatuma rya terambere twifuza ko ryagerwaho ritagerwaho kubera umuntu umwe cyangwa undi kubera rimwe na rimwe n'agasigane numva rero tugomba gukora uko dushoboye kugira ngo duhuze tujye inama kandi perezida wa repubulika ibyo ngibyo kenshi akunda kubivuga buri wese aba afite inshingano ariko inshingano zose dufite muri iki gihugu zihurira ku muturage so tugomba gufata umwanya wo kubiganiraho kugira ngo tumenye uko tugenda tubigeza ku muturage buri wese akora mu rwego rumureba ikindi ni uko dufite minisitiri w'intebe uhuza ibikorwa bya guverinoma nawe iyo bigaragaye ko birenga minisiteri imwe byagiye kuri minisiteri ebyiri eshatu minisitiri w'intebe n'ibiro bye baba bafite uko bagomba kuduhuza kugira ngo ibyo bintu turi kuganira bijye gukorwa urugero rumwe tumazemo nk'iminsi twubaka nk'amashuri mu gihugu byabaga ngombwa ko minisitiri w'intebe nyakubahwa minisitiri w'intebe aduhamagara akahamagara minisitiri bireba agahamagara ba guverineri nayo w'umujyi wa kigali tukicara turi kubaka amashuri ariko hari minidiki ibishinzwe hari abashinzwe gutanga amasoko hari abashinzwe gutanga amafaranga hari abashinzwe gufasha abantu kubona ibikoresho abacuruzi kugira ngo babizane hari abashinzwe gufasha kugira ngo tutangize ibidukikije
aho bose tugahura tukaganira twajya kujya mu gikorwa buri wese bimureba akaba akazana bimureba none kindi kiba gihuriho ni ministeri y'imari igomba kuba ubushobozi kugira ngo akazi mukora gashoboke umva rero nubwo abari byinshi ariko nta ntabwo ari umuntu umwe akora habari abantu bakungirije habari ibigo mukorana bishamikiye kuri ministeri buri wese afite ibya bimureba ndetse na ministeri ubwayo ifite za department zishinzwe kugufasha gukurikirana buri sekiteri y'ubuzima bw'abaturage bureba na ministeri nyine y'ubutegetsi bw'igihugu iyo ubaye ministre uba ufite abantu ariko ugomba kumva ko ubazwa mbere ya bose ikiriho ni ukubafasha ukabempowaringa bagenzi bawe ndetse nabo bakagira ibyo bakunganira hanyuma warangiza byakora neza ukabishimirwa bitakorwa neza nabwo ukabigayirwa cyangwa ukabigirwamo inama igikuru ni ukumva ko mu rugendo habamo ibyo ushobora gukora hari ushobora kunanira ariko iyo ugamije icyiza niyo hageze ikikunanira cyangwa ukikwisoba ababireba bafite uko babibona nashaka kubaza ni nk'ibiki wumva ureba ukavuga uti mugenzi aba ntangiye imirimo ibi ni byo bintu by'ingenzi numva ko nzashyira imbere nzashyira mu bikorwa ni ibibazo bihangayikishije abaturage bijyanye na gahunda y'igihugu ariko ndateganya kuvuga ngo iki n'iki ni ibintu by'ingenzi cyane bikwiye kwitabwaho urakoze ngira ngo urumva niba mbaye minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu hari na minisitiri w'ubuhinzi hari na minisitiri w'ubucuruzi hari na minisitiri w'ibikorwa remezo hari na minisitiri wa environment barahari bo bari mu nshingano zabo abaturage bakeneye abo bose ariko bagahuzwa ku rwego rwegera umuturage n'abayobozi b'inzego z'ibanze icya mbere rero buriya ni uguha ubushobozi ni uguharanira ko inzego z'ibanze zigira ubushobozi kandi zikubakwa ku buryo zikora akazi ko zigomba gukora ku mudugudu ubu tugiye kuzajya mu matora mu minsi iri imbere yo gushyiraho abayobozi b'inzego z'umudugudu tuzagira gahunda yo gushyiraho abakozi batatu ku rwego rwa buri kagari ko niko kari ku rwego rwo gutanga serivisi tuzagira noneho n'umwanya wo gushyiraho abayobozi b'inzego z'ibanze no gutora za njyanama iyo structure abo bantu babishinzwe bakeneye guhabwa ubushobozi guhabwa umurongo hanyuma ikindi gihe bakajya mu nshingano zabo neza icya mbere kizaba cyihutirwa ni ubwo buryo bwo kubaka ubwo bushobozi bw'urwo rwego rugenda ruhererekanya kugera ku rwego rw'igihugu kugera ku rwego rwa minisiteri icyo ni icya mbere icya kabiri ntekereza nkurikije ayo mateka y'ubuzima nagiye nyuramo haba mu rwego rw'akazi hari mu rwego rw'umuryango wa RPF n'ibindi hari ibintu byagiye bitekerezwa bigashyirwaho kugira ngo bifashe kujya mu transformation yihuta hagiye hashyirwaho inzego hari inzego z'urubyiruko hari inzego z'abagore hari inzego z'abikorera hari inzego z'abafite ubumuga hari inzego zo muri civil society amakoperative hari abafasha myumvire buriya nyakubahwa perezida wa repubulika atekereza ko izo nzego zigomba kubaho ntekereza ko yifuzaga yuko mu baturage habonekamo abantu benshi bashoboka critical mass y'abantu bumva ikigamijwe uramutse ufite izo nzego ku mudugudu ku kagari ku murenge uko nakazivuze zikumva ibi bintu abazirimo bakabyumva abo ngabo barahagije kugira ngo ibisigaye bishobore gushoboka kuko abandi baturage basigaye bakoresha imbaraga zabo fiziko wenda bashobora kuba badafite n'ubumenyi buhambaye ariko inzego za PSF z'abikorera zikora neza umukuru wa PSF na komite nyobozi ye bakaba bazi uko bagomba kujya inama n'akarere na visi meya ushinzwe ubukungu kugira ngo bateze imbere akarere kabo kugira ngo bashobore gusora kugira ngo bahabwe serivisi n'ibindi muri iyo domene ni ugutanga ubutumwa ahasigaye ibintu bigakorwa kubera ko nabo baba barangije kwinjira mu nshingano no kugira ownership kuri iyo mpinduka twifuza mu baturage rero icyo nagiye mbona ariko naranagerageje kubikora mu ntara yacu y'amajyaruguru inzego z'urubyiruko abenshi volunteers inzego z'abagore ingaga abafasha myumvire abo bose twageragezaga kugira ngo baze mu nshingano ariko kubera ko bari bamaze igihe batowe ubu nibwira yuko inzego nizitorwa noneho zigatangira kubakwa mu bihugu tubirimo tuzazitangirana mu kuzubaka
none tuzishingano ariko nabari mu ubungu bari gusoza manda yabo turakomeza kubasaba kugira ngo icyo ngicyo cyo kumva ko bari bafite inshingano yo guhindura ubuzima bw'abaturage nabo badufashe none abandi basigara babikora mu rwego rwo gukaza kabo ka buri munsi hanyuma ubundi abaturage b'abanyarwanda bakwiye kugira morale bakishima kugira ngo abaturage bishime nuko baba babonye serivisi nziza abaturage babona serivisi nziza haba mu biranga mibirere haba serivisi nziza mu buhinzi haba serivisi nziza mu kunyongera umusaruro haba serivisi nziza mu kubona ibyangombwa ndetse hakazamo no kubakemurira ibibazo service delivery rero gutanga serivisi Minaroc igomba kuba ku isonga kugira ngo abaturage bagirire icyizere ubuyobozi kubera ko hashyizweho abayobozi bafasha gukemura ibibazo tukakurwanya corruption ku buryo abayobozi b'inzego z'ibanze batanga serivisi ku nundi barabihemberwa hanyuma twarangiza tugakurikirana uko abaturage babyakira none no gukurikirana ibibazo byabo bagenda bagira uburyo tugomba kubasanga aho bari dukoresheje inzego kugira zikurikirana byaba na ngombwa nka minister ubishinzwe akagera kugira mu bibazo bimwe bikomeye tukanarwanya cya kindi cy'uko perezida republika kwa perezida republika agera mu gusura abaturage ugasanga hari ibibazo byoroshye cyakunze kuba byarakemutse nanjye byajyaga bimbabaza ubu rero kubera ko nanone nzaba nduhuje mu gihugu numva kimwe mu byo tugomba gushyira imbere kurwanya no kurwanya kudakemura ibibazo by'abaturage none iyo abaturage abayobozi babanabwiye wahaye ubushobozi wahaye uburyo wabahaye umwanya wasabye kugusobanuza iyo bari mu kazi muri operations iyo bitagenze neza nibwo hagomba kuza accountability bagomba kubibazwa cyane na ngombwa akagira ababihanirwa kugira ngo badakereza badafataho abaturage bugwate gutuma batajya mu iterambere bifuza serivisi nziza rero ni ngombwa mu baturage hanyuma no gukangurambaga kuri izo nzego zose zagiye zitorwa n'abaturage bafite icyizere barimo gukora akazi kazo hanyuma ikindi ni ugushaka uburyo bwo gukorana n'abafatanyabikorwa abafatanyabikorwa harimo abihaye imana abakuru b'amadini n'amatorero kuri buri rwego bafite ijambo rikomeye cyane mu bukangurambaga mwaganiriye ku kintu runaka mwifuza ko kihutirwa nabo bagenda bagashyira muri channels zabo mu buryo bwabo basanzwe bakora bakabikora ukabaha umwanya ukanabumva haba ku rwego rw'igihugu haba kubasanga mu rwego rwegereye abaturage ndetse n'abayobozi b'uturere n'ab'intara bagakora muri ubwo buryo hanyuma abikorera PSF bwa ni abantu bakomeye cyane nibo basora nibo batuma dushobora guhembwa nibo batuma dushobora kubona ibikorwa remezo bigashoboka bakwiye kumenya ko bafite uruhare kandi bakwiye no kubishimirwa kuko nawe igihugu kigeze babigeze mu ruhare ariko burya hari igihe usanga batahawe ijambo cyangwa batanahawe n'agaciro usanga nk'umucuruzi ukora neza yinjiza imisoro ajya gushaka icyangombwa hakamara icyumweru ibyumweru bibiri arashaka gusaba serivisi runaka arashaka kubaka bamutindije amezi atatu anatanu atandatu ibyo ntabwo biba bimuhaye agaciro iyo PSF iri mu nzego z'ibanze ifite uko ikora ukaganira nabo haba hari ibitagenda bakanabigaragaza bukiri kare byafasha gutuma nabo ubwabo bumva uruhare rwabo ndetse tukazamura n'imyumvire yabo ku bijyanye n'imisoro kugira ngo inzego z'ibanze zabo n'ubushobozi bwo gushobora gukora ibyo bigo zigomba gukorera abaturage mwumva muri icyo cyerekezo itangazamakuru ririho riri mu nshingano za minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu kandi itangazamakuru niryo rifasha leta kumenyesha abaturage ibyo ishaka kubagezaho naryo rifasha abaturage gushobora gutanga ibyo bifuza no kugaragaza uko bakiriye ibyo bagejejwe iryo tangazamakuru rero rigomba kuba professional rigomba kuba ry'umwuga ririmo abanyarwanda ririmo abana b'abanyarwanda ndetse n'abarimo n'abanyamahanga rigomba kuba risobanukiwe icyerekezo cy'igihugu risobanukiwe icyihutirwa risobanukiwe ubushobozi buhari n'aho butari ku buryo aho kugira ngo umuntu nk'umuyobozi w'akarere umuyobozi w'intara umuyobozi w'umurenge yirirwa avuga ngo ahanganye n'itangazamakuru ko ryavuze ibitagenda ahubwo yakusora ibyo bavuze bitagenda njyewe niko nakoraga mu ntara aho kugira ngo njye kuvuga ngo igihe cyanditse ibitagenda njyewe nakosora ibitagenda nabyo rero bibaye inkuru kuko baravuga twavugiye abaturage byakosotse si inkuru ya kabiri se niba bavuga ko ibintu byakosotse se njyewe wabikosoye sindabangiza amanota ariko ushobora guta igihe cyawe uri guhangana
n'umunyamakuru tazashobora no kubona aho kumuhurira ikazajya aho mutange no kujya no muri ruswa cyangwa n'ibindi umva muri iyo mitekerereze ngize Imana ba guverineri bakabyumva Perezida wa Repubulika yaduhaye umurongo ku bijyanye no gukora n'itangazamakuru arayihamagara akaribwira gahunda ziriho n'ibyihutirwa ikamubaza ntawe ndabona abaza ikibazo ngo Perezida wa Repubulika abwiwe ngo ntabwo ntugomba kumbaza niba abanyamakuru babaza Perezida wa Repubulika akabasubiza wowe bakubaje ntubasubize se wowe uri iki mu gihe nari ndi muri sekiteri y'ubuzima nshinzwe iterambere ry'ubuzima mu gihugu health promotion yarimo n'igice gishinzwe na behavior change communication nagize umugisha wo kujya mu gihugu cy'Ubushinwa baduha ubumenyi ku bintu bijyanye n'itangazamakuru n'itangaza ubumenyi rifasha mu bihe bikomeye ndetse rinafasha mu bihe by'amatora mu bihe binyuranye by'ubutabazi bima kumenya neza cyane kurusha uko itangazamakuru rikora byatangwaga na University of China yitwa The Chungwa University bizafatanyije n'izindi nzego zo mu Bushinwa baradufasha hanyuma na communication umuntu yagiye yiga hano dufatanyije n'inzego za hano n'abayobozi twari dufite muri RBC byampaye rero kumenya gukorana n'abanyamakuru ikintu nemera ni kimwe rero ntashobora no gusubiza inyuma nuko niba njye ndi minister hari umunyamakuru nawe ufite inshingano ye tugomba kubuhana muri izo nshingano ufite inshingano y'umunyamakuru ufite inshingano ya minisitiri ufite itangazamakuru mu nshingano zanjye inshingano mfite niyo kubwira abaturage ibyo leta ishaka kubakora ariko ntabwo nshobora guhamagara abaturage ngo mbahurize kuri stade bose ndabivuga turi babiri urabyandika urabitangaza biragera kuri uwo muturage urumva se ari njye nawe wakoze akazi kenshi njye nakoze akazi ko kubikubwira turi babiri uwo ukoze akazi ko kubigeza kuri miliyoni cumi n'ebyiri udaha agaciro uwo murimo nawe sinzi uko yabateye kandi nk'uko nigeze kubivuga ni nyakubahwa Perezida wa Repubulika afata umwanya wo kuvugana n'abanyamakuru rero mu itangazamakuru wenda mu buryo buri professional mu buryo bw'uburyo bakora mu buryo bw'inzu z'itangazamakuru zikora uburyo abantu bashyiraho ibitangazamakuru ntabwo ndabijyamo ngo bimetirize ariko icyo nzi ni uko dufatanyije n'ibihuza abanyamakuru ngira ngo hari structure abanyamakuru bahuriramo hari reforme zigomba gukorwa mu itangazamakuru hari amategeko agenga itangazamakuru n'ibindi mu gihugu icyo gihe ni uguha abanyamakuru umwanya mbere na mbere wo kubaka inzego zabo bakoreramo tugaha umwanya abanyamakuru wo kubaka ubushobozi bwabo kuko abanyamakuru bakeneye kugira ubushobozi umunyamakuru ashobora kuba ari professional yarize uwo mwuga ariko ashobora no kuba umuntu ubikunda wize ibindi akajya mu itangazamakuru ubu ngubu rero akeneye kubakirwa ubushobozi bikozwe na leta bikozwe n'abikorera bikozwe n'ubukangurambaga twakora ku baparitone n'abafatanyabikorwa banyuranye abanyamakuru bakagira bakubakirwa ubushobozi mu buryo bw'ubumenyi bakibakirwa ubushobozi mu buryo bw'inzego zibana nabo zikorana nabo ariko ho naho bishoboka bakanagira ubushobozi butuma bashobora gukora n'ibitangazamakuru byabo bigashobora kuba byakora neza hari n'ibindi biba bikorwa inzego z'ibanze ziba zifite nazo ku ngengo y'imari n'ibigo bya leta bifite ku ngengo y'imari amafaranga ajyanye na communication communication ntabwo bivuga ku telefoni communication bivuga kumenyesha your public kumenyesha abantu bawe bagukurikirana ari abo hasi ushinzwe ari abo mukorana ari nabo hejuru ubwo buryo bw'amafaranga aba yateganyijwe na leta bukwiye kuba bufasha inzego za leta inzego z'uturere inzego z'ibigo gushobora kwishyura rimwe na rimwe itangazamakuru binyuze mu buryo bw'amasoko bijye mu buryo uri smart kugira ngo itangazamakuru rikore za nshingano zo gufasha kumenyekanisha bya bikorwa ntabwo itangazamakuru nk'umunyamakuru wowe ntabwo ushinzwe PR yanjye ko hari PR wa ministeri so ni ukuvuga ngo wowe uri mu kazi hari professional gakeneye amafaranga ukeneye kugura kamera ukeneye
ni ukuvuga ngo ibyo uri gukora ibyo uri kuvuga biba bikwiye kuba bifite agaciro kandi binishyurwa mu buryo bwubahiriza amategeko cyangwa se binasomwa mu buryo nawe iyo bigeze ku bantu benshi nawe ufite uko wunguka ibyo byose rero tuzabiganiraho bizansaba rimwe na bimwe kubisobanukirwa no kubimenya ntabwo najya aha ngaho nihandagaze mvuye ngo ibintu byose umuntu arabizi umuntu abazi ibishoboka ariko kugenda ukorana n'abandi ukagenda urushaho kumenya n'ibindi bikurikiraho hari ikintu uvuze cy'imikorere y'inzego z'ibanze uvuga muti inzego z'ibanze zikwiye kuba umusemburo w'iterambere twifuza wa serivisi nziza ku baturage ariko tumaze iminsi tubona ibibazo bitandukanye sinzi abayobozi yo mu nzego z'ibanze abahohoteye abaturage hari ababakubise hari abagiranye amakimbirane bo ubwabo kwibaza abo bayobozi bo mu nzego z'ibanze bari gutanga izo serivisi nabo hari ibitanoze ku ruhande rwabo ibyo bibazo nyirango mwagiye mubyumva no mu majyaruguru aho mwari hari ibyagiye bihagaragara ni gute icyo kibazo cy'abayobozi b'inzego z'ibanze batatira inshingano zabo rimwe na rimwe sinzi abagiye muri ruswa abahohoteye abana abaturage n'ibindi ni igishyi mugiye kugikoraho kwa kundi umuntu ashobora kuvuga ati wenda mbaye nka minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu hari ko mbitekereza uyu munsi wenda uriwe kuba minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ntabwo bivuga ko mfite ubushobozi bwo kurema abantu no kubakora abantu baremwa n'imana bakagira uburere bava no mu miryango yabo bakagira uburere bwa politiki mu mirimo baba barimo bakagira baba baragize n'amahirwe yo kujya mu mashuri ubundi bafite ubwenge barajijutse bazi icy'igihugu gishaka ubundi ikiba gisigaye ni ugufasha umuyobozi ku rwego urwo ari rwo rwose kumva no gusobanukirwa neza inshingano ze akumva uburemere izo nshingano ziba zifite akumva icyo cyizere igihugu kiba cyaramugiriye akumva ko afite n'ishema ryo kuba ari gukorera igihugu ari gusavinga igihugu cyitwa u Rwanda kiyobowe neza burya kubona umurimo wo kubona inshingano muri Leta y'u Rwanda iyobowe na Nyakubahwa Paul Kagame Perezida wa Repubulika yacu ni icyubahiro uyu byumvise rero ukabisobanukirwa ni gusigara uri kuvuga uti iki cyizere nagiriwe ngomba kugishyira mu bikorwa nkora ibyo ngomba gukora mfasha abaturage kwishimira ubuyobozi bw'igihugu ariko no gutera imbere mu buzima bwabo bwa buri munsi rero abo baturage bari mu nshingano abayobozi bari mu nshingano babirimo buri wese abafite job profile abafite ibyo asabwa gukora muri uwo murimo yashinzwe afite ubwo agomba gusuzumwa niba yabikoze neza ntabwo akarere gakwiye kuba kagira imihigo ya nyuma ngo nujya kureba mu isuzuma ry'abakozi usanga abakozi bose baragize 90% ngo ni ukuvuga ngo tugomba gufatanya na minisiteri zibishinzwe ku buryo bwo gusuzuma imikorere y'abakozi abantu bagasuzumwa bikurikije ibyo byose mubona ntabwo akarere kaba karimo umurenge waba urimo abayobozi bahohotera abaturage umurenge waba urimo abayobozi bakubita abaturage ntabwo akarere kaba karimo abantu barya ruswa cyangwa se batinza za gahunda ngo noneho ni kaba kanyuma umuyobozi w'akarere n'abandi bamukurikiye bose bagira amanota meza bakwiye kuba accountability ni ngombwa kandi twayihisemo hanyuma ikindi ngira ngo ntekereza ni uko dufite inzego zikora zikoranye hari inzego z'umutekano hari inzego z'iperereza zishobora gushaka amakuru ku myitwarire y'abantu kandi nazo tuzaba dukorana twajya dufatanya kugira ngo aho ibintu bitagenda neza dushobore kujya inama tubagira inama ariko aho bitagenda neza bigaragara ko nta rindi garuriro abagomba gufatirwa ibyemezo babifatirwa ariko igikuru si uguhana igikuru ni ukwigisha wamara kwigisha umuntu akajya mu nshingano ugakurikirana wamara gukurikirana ukabaza wamara kubaza cyangombwa ugahana abayobozi tugiye gukorana babyumve muri ubwo buryo kandi buri wese yumve ko kubazwa bitagomba guhinduka kumva ko hari icyo umuntu upfa n'umuntu kuko niba Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ampaye inshingano akambaza kubera kuva ku mudugudu mu isibo nanjye nakubaza ugatangira kwirakaza no kumva ko hari icyo ngushakaho nubona ngushakaho kitajyanye n'inshingano zanjye uzakinyime nubona ngushakaho kitajyanye n'ibyo natumwe mu kazi uzacyanga ariko niba nkubwira ngo umuturage agomba gukemurirwa ibibazo agomba kubona serivisi agomba kubona iki ukwiye kubyumva ukumva ko ari inshingano zanjye kubikubaza nabo dukorana ba governors bagakora gutyo bakabaza abo mu turere bakabaza abo mu mirenge bakabaza abo ku kagari kugeza igihe babarije uwo kwisiba ariko twe turi hejuru dukurikirana nabo
ufite n'uburenganzira bwo kubaza iyo ubona ibyo wagaragaje wa wundi rwego atarimo kubikora uko bikwiriye rero numva ariko umuntu yakora kandi nkanakomeza gusaba ko inzego zishinzwe gutanga ubushobozi zikomeza kudufasha kugira ngo tubone abakozi bakwiriye hanyuma tunabone ubushobozi bubafasha gukoresha inshingano zabo bya ngo ubwo ni uguhamagarira abayobozi bari mu myanya mu nshingano zabo kumva ko ntabwo umuntu aje kubahutaza ariko ntibiyubakemo icyizere ariko bubakemo n'urukundo n'umuhate wo gukora excellence kugerageza gukora ibyo ushoboye ukabikora neza hanyuma abantu badahinduka ubundi bugifaransa niwe wavuga ngo intiyake deze mbesire kino janjepa abantu bakwiye guhinduka bakabona ko ibyo dusabwa n'igihugu ari binini cyane ugereranyije n'ibyo turiho dukora ntabwo dufite guhitamo kundi usibye kubikorera abaturage rero nanjye ni umuntu ntabwo ndi imana ariko mu mwanya wanjye wo gukurikirana kugisha inama nzakora uko nshoboye kugira ngo icyo ngomba gutanga gitange kandi mfite icyizere honestly mfite icyizere yuko ibintu bizagenda neza kandi na bagenzi banjye tuzakorana nabo babyumve bigomba kugenda neza kuko babigizemo uruhare.